itangiye guhirima atangiye guhomuka nawe urabibona hejuru mo imbere nta nzugi zirimo nta masima nta iki mbese turi inyuma cyane ni rumwe mu rubyiruko rwahoze mu bigo by'imfubyi rukaza gufashwa na Karitasi ari nayo yabatuje mu mudugudu wa Susa mu murenge wa Muhozaho mu karere ka Musanze. Radio na televiziyo Flash ubwo twageraga hatujwe uru rubyiruko twasanze amazu batujwemo yaratangiye kwangirika ngo ndetse banagiyajyamo yarataruzura neza. Gusa mu kwinjira muri aya mazu twatunguwe no gusanganizwa n'agasima kari hanze ku muryango nyamara wakinjira mu imbere ugasanga ari ibitaka gusa. Inzu tubayemo na sima na parafo mbese ni inzu zubakishije amatafari inyuma ukabona ko ari sima ariko imbere ukabona ko nyina ari sima ariko inyuma ari ibitaka ariko batubyira ko amazi atarayacu ngo nagikorwa na kimwe twakoreramo kandi ukumva ngo turatuye dutuye gute nago turi abanyarwanda nk'abandi urabona nk'uko nyine u Rwanda rumaze iminsi rwibohoye nta muturage w'igihugu wakagombye kuba izisahana wakiboshye natwe rero twasaba abanyamakuru nk'amwe ngo mudukorere ubuvugizi natwe tubashe kwibohora kuko muri make natwe turaboshye kuva mu mwaka w'2006 ubwo uru rubyiruko rwatuzwaga muri aya mazu ngo niko rutahwemye gusaba gusanurirwa aya mazu gusa ngo Karitasi yubatse aya mazu ndetse n'ubuyobozi bw'akarere bakomeje kubirengagiza kugeza amagingaye cyane rwose nese meya niba avuze ngo abaturage arabazi utari wabo n'umuturage atazi uwo meya ngo amuhagarare imbere yumve n'icyo kibazo umugera imbere nge ubwanjye gutyo mbona namugeze imbere turanavugana rwose anyibyirira yuko ngo na ngo na mwana w'imfubyi waburana na Karitasi Karitasi ndo bivuga uwo ni meya wabinyisubirije rwose nawe turi kurebana nabimwibutse twarirengagijwe cyane kandi bikomeye impamvu kuba twarirengagije n'ubu icyo dusaba tukajya mu buyobozi cyangwa ahandi ntago badufata nk'abanyarwanda ahubwo badufata nk'ikindi nk'iki icyo ntazi ubwo bakavuga ati ni muri zangigira ihe icyumweru kirashize tugerageza kuvugisha ubuyobozi bwa Karitasi Rwanda ari nayo yubatse aya mazu ikabina kiyafite mu nshingano gusa ntibyashobokeye ko babona ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze n'uwo muremyi Janine umuyobozi w'aka karere yavuze ko iki kibazo bakizi nk'ubuyobozi gusa ngo bategereje ko ubushobozi buboneka kugira ngo aya mazu nayo abashe kuba yasanwa ubundi ibibazo biba bihari ntabwo ari ukuvuga ngo ibibazo birangirira umunsi umwe ni narwo rugendo turimo twifuza ko abantu bose batura bishimye kandi heza nabo rero ku bushobozi bw'igihugu ariko no ku bushobozi bw'abaturanyi nabo ubwabo twese dushyize hamwe buri muntu akumva ko ikibazo kimureba ari umugenerwabikorwa ari abafatanyabikorwa bakorana n'akarere n'imirenge ari n'ubuyobozi icyambere no gukusanya ibitekerezo kugeza ubu abana 16 bahoze baba mu bigo by'imfubyi nibo batujwe muri aya mazu inzi imwe ikaba bamabana babiri nubwo bifuza gusanurirwa aya mazu babamo ndetse no guhabwa ibyangombwa bya burundu by'aya mazu ngo no kubona ifunguro kuri bamwe biracyari ingora abahizi kuko abenshi badafite akazi Umuhoza Honoré Flash TV mu mudugudu wa Susaho mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.